tukurate shongore tukuvuga imyato nyamamare rwema imihigo uje yaminutse imyaka umuryango ni wo mizero Shalom, urugo rwiza injuru rito. Urugo rwiza abashakanye bashyira mu gaciro. Gushyira mu gaciro bivuga gushishoza, kujya inama. Hari ngo usanga umugabo arwara no kugura akamodoka keza, ariko nta kibanza agira, akodesha. Yewe, hari n'abakodesha amazu asumba umushahara wabo. Kugira ngo agaragare gusa cyangwa se umugore agashaka ko umwana we yiga mu ishuri rihenze kubera ko kwa nyirakanaka biga mu aya mashuri ariko mu by'ukuri atashishoje atashyize mu gaciro hari abagore n'abagabo bahora mu ntonganya kubera ko umwe muri bo ashaka kubaho bisumbye uko yakagombye kubaho wowe rero wisumbukuruza subira mu mwanya wawe ahubwo ushaka uburyo utera imbere ariko ubikoze mu nzira ziri zo kandi ushyira mu gaciro nyagasana kumurikire kandi umugisha we uguhoreho urakabaho